Ndatimana Robert ni umukinnyi w'umupira w'amaguru mu Rwanda. Naciye mu makipe menshi atandukanye mu Rwanda, ariko iyo namenyekanyemo cyane yari Rayon Sports. Naciye mu Isonga, niyo nabanje gucamo muri Under 17 World Cup. Nyuma tujya mu Isonga, Isonga nza kuyimaramo imyaka ibiri, nayo nza kuyivamo nerekeza muri Rayon Sports. Mva muri Rayon Sports nza kwerekeza muri Polisi, nabwo imyaka ibiri yari irangiye. Aho naje kuva muri Polisi naho hagiye hazamo utubazo tutatumye nyina, ariko utubazo tuza gukemuka. Nza kuyivamo nayo Polisi, nza kujya muri Bugesera. Bugesera ho ntabwo nahamaze imyaka ibiri nuko twari twarabyumvikanye, nahamaze umwaka n'igice. Nibwo nari nagize ikibazo cy'uburwayi, nabwo bisa nkaho mpagaritse umupira. Nyuma nza kuwusubukura umwaka wakurikiyeho, aribwo nagiye gukina muri Gicumbi. Gicumbi nabwo nakinnyemo amezi atandatu, mvamo amezi atandatu ashize. Nibwo najyaga muri Sunrise ho ntabwo navuga ko nahagiriye ibihe byiza cyane, ho hahise hazamo n'ibibazo ngira ngo mwarabyumvishe. Biba ngombwa ko umupira nsa nkaho nari umuhagaritse kubera ko nari ndwaye, nari ngifite ikibazo cy'uburwayi. Ariko ndashimira Imana ko ubu ngubu nakize meze neza. Narwaye depression nza kuyirwara, ariko kubera ko abantu benshi batabaga babizi, bari bazi ko wenda hari ibindi, ariko nyuma naje kwivuza mu gihe cy'amezi nk'abiri, nza kongera gukira bifashijwemo n'umuryango wanjye. Nivuje Caraes, niho nivuje, nahivuje amezi abiri, nabo babonye ko nakize bansubiza famiye yanjye. Nagize amahirwe mbona n'ikipe nari ndimo nditozamo, nitozaga muri Rwamagana City. Nubwo imikino y'igice cya mbere ya fazare isa nkaho yarangiye, ariko nitozaga muri rusange. Ubu ngubu nta kibazo mfite, narakize. Narivuje neza, narakize, natangiye n'imyitozo nta kibazo. Ndi kugerageza gushaka indi kipe nabona nakinira, kuko nkayereka ko nanakize muri rusange. Nabamara impungenge, kubera ko impungenge nabamara birumvikana umuntu wese yazigira, ariko nk'uko mubibona namwe murabona ko bitandukanye n'uko mwajyaga bamwe mumbona cyangwa munyumva, murabona ko harimo itandukaniro. Nkaba nabamara impungenge ko ndi muzima, niteguye gukora akazi kandi nk'uko nari nsanzwe ngakora. Ingamba za mbere ni ukwitwara neza, yaba mu ikipe naba mbonye cyangwa imbere y'abantu batari bazi neza abavuga discipline yanjye. Icyayiteraga nzi ko benshi bakimenye, cyari uburwayi kuba nari ndwaye, ariko ubu ngubu discipline yo ndayifite. Muri make niteguye kubaha maximum y'umupira, kuko abenshi bari basanzwe bangirira icyizere bakongera bakakingirira.